Ah, ok. Bite gatabaza umunywanyi amakuru. Amakuru ni meza. Guruguma. Muramfatiranye. Wewe nacho zo ni minota mike ya brother. Big brother. Okay. Nakibaza. Turagira ngo. Nk'umunyamakuru musimia kandi uzobereye kare gace uduha makuru mashasha ya yandi yo kuri field yo ku rugamba ubu bumeze bite? Ziri kwerekeza ahitwa Iminova yandi makuru hari nuko Bemba yongeye kuvugira mu nama ya ministre uko asanzwe avuga ngo afite makuru ko M23 iri kwiyongereza ingufu n'ubushobozi ukibaza niba ari byo ministre wa defense ashinzwe kuvugira M23 ariko ukanabona ko ari ukwerura avuga ati twebwe byaratunaniye ayandi makuru nuko harimo urujijo mu mikoranire ya FRDC FDR wazalendo n'aba mercenaire n'abariya ba SADC basesekaye vuba puis nuko imihanda itatu ya provision na Goma yose irafunze uva Rucuru uza kuri Goma ntibishoboka, uva Masisi uza kuri Goma ntibishoboka, uva Bukavu uca Kalehe na Minova winjira Goma ntibishoboka. Bivuga ko cette fois-ci Goma ni asphyxié kandi kumugaragara. Voilà. Godufadavuga ngo bayiniganye inkari. Ibyo icyo Kinyarwanda kirakomeye cyane kuri jewe. So tite gatabazi ikindi kibazo urabona kuva impera za 2011 nako za 2021 M23 yakongera gufata intwari turutse muri Uganda nibwo bwa mbere igeze ku mazi yahageze ari nabwo iyo mihanda yose igaburira Goma iri mu maboko ya M23 ibi ntabwo bikwiye gushyira igitutu gifatika kuri Perezida Faki akaba yakwemera kuganira na M23. Tshisekedi yavuze nabi, yavuze amagambo adakwiriye mu Perezida, yagize comportement mbi kujya kuvugira kuri tribune ya Nations Unies ko atazaganira na rimwe ibyo nibivugwa muri diplomasi. Yageri Kinshasa akabisubiramo kenshi cyane kugira ngo azasubire inyuma biramufata energie nyinshi voilà. Ariko biri kuvugwa ko Angola iri sollicité kugira ngo irebe uburyo yajyana M23 na Kinshasa kuri table ya negotiation. Ndavuga ko Tshisekedi yakoze amakosa menshi kubera ko kugira ngo age gukora dialogue bya bindi bisabwa na Rwanda na Nairobi, gukora dialogue na M23 ari muri position nkiriya ya faiblesse coalition yose yazanye yarananiwe gusunika M23 inyuma, niwe wishize muri iyo position mbi, position de faiblesse, niwe wishize muri iyo position ya rhétorique itajyanye na statut ya president. Rero iyo nzira ya dialogue nayo izabirimo inzitizi kubera ko bisaba ko president ahindura imvugo, bisaba ko abambari be iriya discours de haine bayivaho bakayihindura, bisaba ko nabariya batera bahagarara naba vukije batutsi b'abanyekongo uburenganzira bwabo bakurikiranwa. Hakaza rero n'icyo kibazo cya rapatriement yaba refugié congolais, urumva ko dossier irimo ama
point menshi kandi aremereye aha hanyuma se ubona M23 cyangwa se AFC ubu niko basigaye bari kuvuga n'abavugizi ba M23 bavuga bongeraho cyangwa se ukanabitsindagira ijambo Alliance Fleuve Congo urabona iyo izahite ikunda by'ibiganiro cyangwa izabanza isunike ifata ibice binini kugira ngo izagire ijambo rinini ku meza y'ibiganiro Jabe, maze kuvuga ko M23 yite AFC ça ne me dérange pas ifite supériorité militaire bivuga ko igomba kwempoza non seulement agenda yayo ariko na timing M23 ifite imaze gufata na masisi yose niba bageze Minova no kuvuga ko barenze Bweremana Bweremana niyo limite ya Nord Kivu Minova ni muri Sud Kivu bafite hari hose Kiroche Shasha donc bageze Gungu iri ya misozi yose barayifite urumva haramutse hemejwe dialogue bizafata umwanya kugira ngo delegation zibanze zihure numuhuza uzaba wafashwe mwibanga icyo gihe hajyayo abanyapolitike abasirikare bagakomeza ibyabo ntabwo wa negosia muri position de force bagusabe gusubira inyuma donc M23 izaguma aho yafashe en attendant kureba ibiri buvugirwe muri negotiation si jamais negotiation y aura so ikibazo bagisubiza mu magambo magufi nagira ngo nkubaze niba utabona ko M23 cyangwa se AFC itafatiraho ikagura ikagira terrain nini ndaneho kugira ngo izagire n'ijambo riremereye kurushaho kuri ayo meza ariko izo ndabona Minova cyangwa akomeza ikajya na Bukavu ça relève de l'évidence nakubwiye ko mu gihe bafite supériorité militaire bafite kujya aho bifuza n'ubushobozi babifitiye na capacité de résistance ibakumira et puis izo négociations zivugwa urumva ko tukiri vraiment kuri prémisse ntabwo baraza kureba M23 cyangwa AFC kugira ngo bayibaze byitekereza byo yifuza ariko muri mu declaration zose en tout cas z'abayobozi bakuru ba M23 bavuga ko aribo basabye iyo dialogue politique donc ntibashobora kuyanga ariko ubu ivo imposer agenda na timing muri yo timing rero uve ko abasirikare bashobora kwagura bagashiramo na Kalehe na Walungu na Mwenga ushatse wayiyongera na Walikale okay so hanyuma tite gatabazi kivugaho nacyo kuki M23 ubona zisanga zidafite inyota yo gufata imiji sake no mugi muto barawegereye Goma ho ni munini ariko urabona bagiye kuca hirya kubera iki badafata imiji seriously ba ibi bintu tubivuga kuva kera sur le plan stratégique na mbere hose iyo bafata Goma harimo ingaruka ebyiri harimo iriya souvenir ya 2012-2013 ikiri mu mitwe y'abantu harimo ko Goma usibye ko harimo hafi miliyoni ebyiri z'abaturage ni siège ya MONUSCO ni siège ya ONG y'abazungu arenga miliyoni niho hari aéroport international byari bigoranye ufata Goma cyangwa kwirwaniramo urakrea crise humanitaire yo mu rwego rwo hejuru abo baturage barameneka baza mu Rwanda abandi bakajya sake n'ahandi hanyuma bikitirirwa M23 ngira ngo gukonturna Goma bagaca ari inyuma byatumye batabegekaho ibyaha no gukonturna sake urabona ko uyu munsi nta umuhanda wa ntabwo wava sake winjira muri Masisi donc sake ntakikumariye
ntabwo wava sake ukomeze kiroche na shasha na bweremana nibishoboka donc sake strategiquement na kikumariye uyifashe na de wale byo foto nguhaye dore aka ka foto bwana tite dore aka foto nari nguze ko gusobanura ndaka nakabonye ndiya mihanda yose itatu ifunze we j'ai vu ça merci OK OK wakomeza gato yano no tukurekura Tu n'avais pas encore fini. Peut-être que Katia venait de finir sur la raison pour laquelle M23 n'attaque pas les villes. J'ai compris. Oui, ça n'est pas une ville stratégique. Tubwiraga to kurira ya misozi miremire cyo naganiriye no muvugizi wungirije uri ya Balinda ambwira ko uri ya musozi wa muremure nundi yambwiye bari kagano ambwira ko nari misozi strategique bitubwira ko nk'umunyamakuru ni strategique parce que ni miremire n'iri ya muremure bayita muremure kubera ko ari nyine ari muremure okay rero kurwanira muri ya zone ifite imisozi myinshi ifite nama plane nama nibikuyu biragusaba kuzamuka hejuru niba wumva ko mweso baharwaniye cyane iriya misozi ya Kirurirwe barayishakaga bose ubu M23 ifite Kirurirwe ifite muremure ifite na hariya hejuru ya Kiroche nuko mutahavuga ariko iriya ambush abarundi baguyemo nuko abandi babarebaga bari muri hotel heju tabwo bari ku muhanda hariya hasi kuri lac ya rero strategiquement iyo position militaire yawe iri ku musozi nyine urumva ko ubudomina la vallée yes aha tugaka gato kucyo wahereho tubwira ukuntu ingabo za Kongo ziri kuvana ibikoresho biremereye mu mujyi wa Goma zibijyana Minova ese ziratinya ko M23 zabibafatana bisobanura nk'umunyamakuru kandi umusesenguzi urebye neza Bemba avuye kugura intwaro nshya bazizanye baziha bari abazalendo baziha barundi baziha FDLR ziriya victoire za mbere za M23 barwanira Tongo na hariya muri Rucuru byatumye M23 ifata ibikoresho byinshi kuri M23 kandi bishya bituma n'umuvugizi wabo warukiri major wari lieutenant colonel Wiringoma yavuze ko bafite stock ihagije donc ubu zari stocké à Goma hari ya autour ya aéroport baratinya ko ubu hari gihuha gikomeye cyane bavuga ngo Goma igiye gufata Goma va tomber et tout ça donc barakuramo ibyo bikoresho kugira ngo M23 itabifata ariko bagakuramo n'abasirikare kugira ngo batagwa ku rugamba Oswakimo ashobora kuba agize ikibazo cya network ariko mfite ikindi kibazo nshaka kubaza okay Oswakimo Godfather ndahari so Godfather nagira ngo ngusabe kantu ese ntiwareka nko muri audience babiri batatu bakabaza ibibazo tite nono akabona kugenda bigufi ah okay ufite ikibazo yabaza tite ariko nanjye mfite ikibazo nshaka kumubaza kimwe mbere uko agenda tite tuje gusanga udusobanuriye uko iyo mihanda ifunze yose reka tugaruke twerero nk'abaturage turi kwibaza umujyi wa Goma situation umujyi wa Goma ubuzima utekereza ko buri buze abaturage bari mu mujyi wa Goma kuba badafite umuhanda numwe uva muri interiere cyangwa muri village yaba amasisi na za Rucuro na Minova tu hose ingaruka ziza kuba ku baturage b'umujyi wa Goma ni izihe ingaruka ni yo crise humanitaire ibiciro byazamutse baravuga ko umufuka wa makara wari kuri $15 ubu uyu munsi ni $60 ayo niyo makuru nabonye mu gitondo kugira ngo umubyeyi ashobore guteka agoma akeneye nibure amakara rero utavuga bya bikoresho byibanze umuceri isukari ibishimbo voilà
biriya byose byavaga hirya no hino. Ça veut dire que muri Goma hari panique générale kandi ntibafite aho bashobora guhungira usibye gufata bato bakajya Bukavu. Abahagiye mu gitondo uyu munsi babashubije inyuma parce que la priorité yari y'abasirikare ba réquisitionné ziriya bato zose zari zihari. Voilà. Abaturage bari batangiye kubari abayizuga bari batangiye gushaka uburyo bahungira. Hari umuntu wajyanye na famille ye atari wenyine atanga audio avuga ati ndi hano kuri Paul reka mbahe mbabwire ibyo ndi kubona. Bateau de sucre, la barrière va se faire. Yes, njye nari nshaka kubaza kuri axe iri mweso. Ese hari amakuru waba wiziho kubera ko twakomeje kuvuga gusa kuri iyi axe yafunze umuhanda uja Goma. Ese axe imanuka za mweso yo hari amakuru waba wifite kugira ngo yadu n'icyo gusa murakoze. Nune ntabwo wajya kujya mweso ugomba guca sake. Biragoye ku kujya mweso parce que ifitwe na M23. Okay, twihute Chris, ikibazo kime? Ngiye ndashaka kubaza ahubwo se ayo mazi yo buriya ari afite security ku buryo yo babizeye ko bari buhave bakagera Bukavu ntacyo uwo bahanganye abakozeho. Donc nk'izo ngabo zijyamo iki M23 ntishobora kuzirasaho ibishatse. Bo iki kibazo kiragoye. Uwafashe bato ava Goma ajya Bukavu azi neza ko bato itagenda kuri koti yigira hirya cyane akenshi ica hafi ya Ijwi. Donc niba bagiye Bukavu bari buce hirya cyane kuri Ijwi, niba bagiye Minova urumva ko bari bugende hafi bace Sake bace Kiroche bace hari hafi ya Shasha na Bweremana kugira ngo binjire Iminova. Okay, reka ikibazo cyanjye nshaka kukubaza nge, utubwiye ko ubwato bwose bwo mu mujyi wa Goma burimo gutwara abasirikari berekeza ibikoresho Minova. Ku bantu bazi hariya Minova na Ishasha aho ingabo za M23 ziri nta na 30 minute irimo. Bivuze ngo bari kurunda ibikoresho hariya mu rwego rwo kwitegura intambara bundi bushyashya, kuko ntabwo bari kubihunga, ntabwo bari kuvana ibikoresho ngo babitware Minova mu rwego rwo kubihungisha. Oya, ahubwo ni ukubyegereza urugamba. Nkoresheje njyewe analize yanjye nuva ngo bari kubyegereza urugamba, nuva ngo bari gutwara ibikoresho Minova kugira ngo urugamba rutangire bundi bushya. Ibyo urumva ko biri evident. Ntabwo ari Ishasha ntitukage tuvana. Ishasha iri ku mupaka wa Uganda. Ya Sasha na Ishasha Sasha. Kwara. We niho iwabo wa Monseigneur Kaboyi hari ya Shasha. Mhm. Famille Kaboyi ugeze hariya ukavuga ko uyizi nta cyuba. C'est vrai kujyana ibikoresho Minova. Okay, babijyanye hari ariko umenye ko hari campement y'Abarundi. Minova. Kandi Minova c'est vrai uri kuri lac. Abandi bari hejuru naho baba bari bitonga barareba ibiri kubera Minova. Kandi ni kuri barareba ziriya bato uko ziza uko zidesharja abantu n'ibikoresho. Umuntu uvuga ngo niba ndi kubyumva neza urabona hano kwa Minova ukase Minova hano hari hara kumazi hara kwa mwami ni kwa mwami. Bulenga. Abishinze Bulenga. Abagiye kure nta muhanda afite aconnecta kuri umuhanda munini uriya wa Bukavu Goma. Abishinze Bulenga abayifungiranye parce que umutunguye hariya nta yindi isi afite aragwa mu mazi. Donc ngira ngo baregera hariya ku cyambu kiriya cyambu k'Iminova niho bari budesharje
bashatse ama warehouse barahura n'ikibazo cy'ababa abantu ba benshi bavuye Bweremana bahungira Minova donc ubu Minova yuzuyemo abantu naho hari crise humanitaire ariko n'abasirikare bari burequisitionner amazu y'abantu babibike hariya bikonfonde muri population batangire babasahure ihene inkoko nabyo bizane iyindi crise iri hejuru ndakeka ko depot yabo ya munition izaba idafite sécurité parce que iri hariya muri plaine c'est vrai ko ngo bashaka kujya gufungura iriya verrou ya shasha nibaca mu muhanda barakubitwa nta yindi nzira bafite usibye iriya yo y'umuhanda cyangwa bagashaka ukuntu batwara ariya mato bakayageza Kiroche Kiroche babona icyambu ariko niba bageze Kiroche babarasira mu mazi. Okay, tite, ikibazo Sakeri yakubazaga mweso, umuvugizi wungirije wa M23, barinda, mu gitondo yanyoherereje ubutumwa bugira buti, reka mbasomere, bwavugaga ko hari imirwano ko FARDC n'abazarendo barabafatanya bose, bari kurasa mweso bakoresheje ibibunda biremereye. Since midnight ongoing, the enemy attacks mweso and its surroundings using heavy artillery, fighter jets, drones, and combat tanks. Nuko yambwiraga ko mweso n'ahakikije hari kuraswa hakoreshejwe ibibunda biremereye, indege z'intambara, drone ndetse n'ibifaru. Oui? Ayo makuru buriya niyo Keri yashakaga kumubwira. Ariko urebye neza naho tutari abasirikare gukoresha artillery aérienne urica abaturage urasenya ukabomora ama infrastructure ariko aho hantu ntabwo hafata isifiko M23 yire plia gato muri ya misozi mu nkengero za mweso izo bombardement zirica abaturage gusa wabyita ko ari mfabusa gukoresha sukoi nta na rimwe bara récupérer ne serait-ce que 10 mètres carrés ya territoire kubera ko bakoresha sukoi bisha abaturage iyo raporo ngira ngo MONUSCO yarayikoze nayo iseti ibirenge ariko yarayikoze gukoresha drone wakagombye kuba ufite amakuru d'abord ufite renseignement ko ugiye kurasa aho umwanzi wa wari. Je ne crois pas que FARDC bafite intelligence ituma babona ayo makuru. Donc kurasa mweso wi mu gitondo babikoze kanyuka yabyanditse twabisomye ariko ni hahandi no kubombarda pour bombarder et pour créer la terreur mu baturage. Nta impact bifite ni kuri position za M23 ni kuri occupation ya territoire. Voilà. Sinzi niba mwandekura ku bwanje nta kibazo. Urakoze uswakimecha duhaye. Godfather, je peux partir? OK, merci beaucoup nyoherereza iyo audio. S'il te plaît, kusa ndagushimiye urakoze kumanya. Urakoze kumwanya wawe n'ibisobanuro bashije kuduha reka. Namwe murakoze bavandimwe. Urasanza kandi merci beaucoup kunyoreza ko ka audio. Thank you so much. Ndinda tsinda tite. Merci beaucoup mon frère. Okay. Godfather. Yes sir. Ubuga bakenera ijambo urariho cyangwa ari ibindi giye kutubwira? Oya abakenera ijambo ngiye kuri baha. Udutegurira naya video y'abarundi bafashwe. Yeah. ndimo y'abarundi bafashwe ndi kuyishaka ariko anatanda ndimo gutegura ntuza harakantu ndimo gukora hano ndimo gukora akantu ndi gukora ari umuntu arompaye ndashaka gukora map nkwereke ata yego ndi gukora akantu hano ndi gukora ka map kugira ngo nkakwereke mbashe kugashyiraho kaze gufasha abantu
ariko anataraba wabuhaye abantu ijambo maze nkore kano kantu okay ni urakoze cyane so hano kuri space abashaba ijambo muri sabe muzamure ikiganza hanyuma kandi nabashaka gusaba microphone mu isabe turayiba hanyuma tuganire yes naho ejo nganira na Barinda yarambwiye ati igihe imodoka zitwaye ibiribwa zitwaye ibitoro zinjira mu Goma twebwe M23 turazirekura zikagenda kuko ntacyo dupfa n'abaturage ikibazo tugifitanye na president Faci Sakeri wafata ijambo nta kibazo njye n'ubundi nta n'icya kibazo nari ngarutseho gatoya kubera ko numvise ufiteho amakuru Sake kuri iyo axe ya Mweso wenda niba hari izo mwaganiriye n'umuvugizi wenda nariya gusa ariya nabasomye niyo yari yampaye nariya yonyine okay yes ikindi njye nobaza nk'ubwo ngo kubera ko bahabavuga ngo iyo axe yose nk'uko nane Godfather yayitweretse hano iriya axe no kuvuga ngo nta nzira yindi bafite FRDC ifite yagendamo uretse wenda twavuga ngo ni ogisenye cyangwa n'amazi n'ikirere kandi turabizi ko ikirere nacyo ubu ngubu tugiye mu buryo bwo kugisobanura M23 isaha n'isaha indege yaza ngo ije gufata hariya ishobora kwirasa nk'uko bari kubivuga na n'inzira y'amazi tuzi ko muremure hariya kuri muremure hariyo n'umusozi ureba mu mazi neza neza muri Kivu amato menshi wenda bavuze ngo bagiye kurasa wenda nk'izo mbunda bari guhungisha M23 ndakeka ko ifite ubushobozi bwo kuzirasa hariya mu mazi so ikibazo ni ukuvuga ngo ese ubu ngubu tuvuge wenda bahungiye mu Rwanda kuko niyo nzira yonyine isigaye iri ouverte cyangwa iri open ese ni nzira nziza wenda yo cyangwa yafasha na FRDC kandi tuzi ko ikibazo kiri hagati ya M23 cyane cyane bashinja u Rwanda ese u Rwanda rwo rwabyakira gute nako kabazo gato nari ngiye kubaza nkawe nk'umusenguzi urabyumva gute twese turabasesenguzi hano Sakeli uravuga ingabo za FRDC zihungiye ku butaka bw'u Rwanda yes niso icyo mbaza uhunga barimo guhunga ntacyo yaba ntacyo ingabo z'u Rwanda zamutwara ahubwo byaba ari n'ikimenyetso no kubakira neza no kubafata neza ngahita bikuraho na ya makuru nyine avuga nabi u Rwanda ariko ni umuntu uri guhunga barimo guhunga ntabwo baba bateye so birumvikana kandi ntibizagutangaza buriya M23 turaziramutse zishatse gutera Goma usibye ko Tite Gatabazi yatweretse yuko bitari ngombwa bitanakenewe bahahungira pe bahahungira nta yindi nzira pe none se ibi ngibi duha tubona nani perezida wa Congo ari gukora za propagande yerekana ko ikibazo ari u Rwanda ese byo ntago politiki mabya byazana wenda ikintu kimeze nka poligami cyangwa kindi kibazo wera cyangwa polemike polemike I think igihe ingabo za Tshisekedi zahungira mu Rwanda byazana polemike yego ese nta polemike yaba irimo wenda Faci yabagira ngo zihungire ha ndavuga so gusa iyo situation ndatekereza ko itazigereho kuko mbisesengura kuko buriya buryo M23 turabukoresha izikoresha zo kudatera imigi n'ubwa gihanga ntabwo bizigera bibaho ahubwo ikibazo wenda gikomeye abari kuri space bashobora kuza kuvugaho ese u Rwanda rwagaburira Goma rukayihaza miliyoni ebyiri z'abaturage cyangwa M23 byanze bikunze bifite ukuntu zajya zibigenza zikare kuri imodoka zitwaye ibyo kurya bikinjira mu mujyi wa Goma usibye ko nanone ku ruhande rurinzwe n'ingabo za Congo bashobora kutabyemera cyangwa bakabisahura cyangwa bakabisoresha amafaranga menshi cyane ahubwo urakoze kunsubiriza ikibazo cya kabiri nicyo nari ngiye kubaza icyo nicyo usubije
naringiye kukubaza ngo ese ko izo axe kandi M23 ejo hari amakuru twumvishe na video gicikana hari umukongomani wavugaga ko yavuye muri enoza M23 ngo yishura umusanzu cyangwa ubwo ni empohari simbizi ko nayivuga ya 50 ariko yagera muri ahafitwe na government akishura hafi 700 y'amadolari ubwo rero ndibaza wenda M23 ifashe iyo access zose noneho nagoma wenda irimo sibyo wenda byakohereza abaturage kubera ko niba wumvishe umuturage ko arataka ngo amafaranga niyo batwishuza ariko wagera muri enewe zose uba watambutse za M23 akishura amadolari 50 gusa so hari wenda ukuntu wo kuri wo byumva wenda nk'umunyamakuru w'umusenguzi ndumva ari ikibazo cy'insobe kimeze sinzi ko wacyumva sinzi ko wagisobanura niba muri politiki ya AFC Alliance Fleuve Congo M23 ARC gufata imijyi bisa nk'aho atari byo bashyize imbere noneho imodoka zigemuriye abaturage M23 kazireka zigatambuka zagera ku ruhande kuri bariyeri z'abasirikare ba Congo bakazibuza cyangwa bakazisoresha ibyatuma zihomba inzara ikica abaturage igoma ntekereza ko mission ya M23 yahinduka ikaba iyo kujya gutabara abaturage bashonje noneho igakubita izo ngabo ziri kubuza ibiryo gutambuka mission yahinduka ariko nanone yaba ari kwishyiraho responsibilities ndende ziremereye sinzi niba bafite umubare w'abasirikari babasha gushyira umutekano mu mujyi munini nk'uriya ikindi kandi bafite kwibuka bibababaza muri 2013 ni nabyo Tite Gatabazi yavugaga mu Vase Memoire cyagiye bakubitwaga barafashe Goma barafashe na Sake sinzi nawe rwose uko ubitekereza inama wabagira uramutse uri umuntu bahaye akazi ko kubagira inama usibye ko nanone ikindi kintu uri kubona gisa nk'aho ari cyiza ni uko ingabo ziri kwibwiriza umujyi zikawugabanukamo zivanamo n'ibyo bikoresho wasanga wenda zidani ibwiriza zikagenda hanyuma M23 n'ingabo zose zikajyayo zijya gukora akazi ka policing aho kugira ngo habere imirwano aho wari uvuze gatoya reka jyewe wenda ngiye kuvuguruza ariko ndongeraho gusa M23 ubushize ntabwo yakubiswe nk'uko abantu baza babivuga ngo yarakubiswe jyewe wenda navuga ngo ni strategy kubera ko izo bari bababwiye icyo gihe ntabwo ariko byagenze uko izo bari babasezeranije.